cyumweru mu gitondo nahagurutse hano nsezera kuri mukecuru wanjye Eugene yambwiye ati urajya mu Ruhengeri I Musanze yari afite umuntu yahamagaye Kampala uwo muntu yahamagaye Kampala yamuhaye abandi bantu b'ikisoro abantu b'igisoro yamuhaye ni abambutsa fraude baziranye n'abantu bahariya I Musanze bambutsa abantu icyo nakoze njye no gutanga nimero yanjye mpamagarwa n'umumotari shaka uhagaze he ndamurangira ngwino wicare kuri moto nta bindi twavuganye tukayenda twicara turyama makora nyica tugiraho duhura n'abandi bantu harimo bafite imyenda ya fraude n'abafite za kanyanga bari kuzigurana nyine igisoro bo yari afite inshingano zo kuntegera imodoka nkajya I Kampala ubwo nageze ahantu bita cyabira ubwo nibwo hari igihe banjanye ahantu mu nama bagiye kumbaza ibibazo haje n'abazungu bashaka kumvugisha ariko ibyumva ibyo bambazaga byose nimba narabaye umunye politike ibyo nabibazwaga na Habyarimana ibyo bambaje nkabimubwira na wakongera gasubiza nkavuga oya naba mbese story yanjye kunyivuga nkongera nkayisubiramo nibwo narebye ku meza mbona handitse CMI nitwa Shyaka Jiberi ndi umunyarwanda navukiye mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Byumba mu mudugudu wa Mugomero mu kagari ka Nyamabuye mfite imyaka 29 ubu ngubu twageze mu wundi myaka kuzuza 30 ndi umugabo ufite abana babiri b'abahungu n'umugore mu kwezi guhera mu kwezi kwa kane nakoze ikiganiro ku Murabyo TV nza gusigaho nimero zanjye ntangira kuvugishwa n'abantu benshi bari hanze ndetse n'abari mu Rwanda ariko abari mu Rwanda bari bake abari hanze aribo bari hejuru kandi buri wese abatangiye bampamagara bambazaga ati iyi nimero yawe iri muri momo tukohereza amafaranga se bimeze bite hari uwanyoreje urumva njyewe nabonaga momo gusa hari uwanyoreje ibihumbi ijana na cumi ntabazi ngera mpamagara ati arije hari nabonaga message nagiye numpamagara yego ubwo nongera andi mafaranga ndagenda ngura telefone kuba telefone nari mfite ntabwo yari gukora ikiganiro kandi nta bushobozi nari mfite bwo gukora bwo kugura kamera nuko natangiye gukora n'ibiganiro ariko ibiganiro murebye n'ukuntu abikoraga bavandi ni ibintu biteye ubwoba uzi kukubwira ko urapfa uyu munsi kurapfa ejo kurabura nka runaka ibintu barabimbwiye ndavuga none reka nkore ibiganiro mvuga ibyo nshaka nzapfe navuze ariko ubwo mu buzima busanzwe ku mateka yanjye mu buzima nari nibereyeho nari umuntu nyine bitewe n'amateka y'igihugu nanjye nsa naho byangizeho ingaruka hari nabo naburiyemo ariko narabirenze ndi mu bundi buzima nikorera mfite n'umugore mfite n'akazi kanjye kantunze k'igifundi nubwo ubuhanzi butari bwagaciyemo cyangwa mbwiyumvemo neza ariko nari ndaho nta kibazo mfite ubwo rero abantu batangiye kumpamagara batangira no kunyereza amafaranga ari nabwo mu kwezi kwa gatanu matariki ya mbere 2-3 gutyo haje mu witwa Muhayimana Eugene wo mu Bwongereza yanyoreje amapound 50 niyo yampaye yonyine wo Muhayimana Eugene yo kumfasha birarangira ndamushimira inturu umubyeyi mwiza ambwira ati ndakuze nashimye ikiganiro wakoze ihangane muri uku kwezi kwagiye kurangira urumva yarampamagaye yamamagaraga buri munsi amasaha yanjye agize umunsi yamamagaragamo inshuro nyinshi cyane uwo Muhayimana Eugene ubwo mu matariki hagati kwa gatandatu ku itariki ya mbere yo kugera ku itariki 15 byageze none natangiye kumbwira ko ngiye gushimutwa nzapfa nkwiye kuva mu gihugu bakamfashiriza hanze ibyo niwe wabimbwiye ndabwiye nti reka nta gahunda yo kuva mu gihugu ni mu bintu navuze no mu biganiro nagiye nkora ibyo bintu nabyivugiye njyewe urankora mu gihugu gute ati noneho kujya utesting ariko yamanje naritsimbutse yamanje kumbwira ati uko namubwiye ntigiye nzava mu gihugu gute ndi umufundi nta kindi kintu ngira nzava mu gihugu nta byangombwa mfite gute ati njyewe ndi umunyarwandakazi
nzaza dusezerane uhite ube umwongereza duhite tukurira indege nishyura ibintu byose ndamubwira nti urumva yari yarambwiye ko ibyo bintu byanteye ikibazo yambwiye ko afite imyaka hagati ya 51 na 52 twanavuganye kuri video kuko mbona ko akuze none ndi muri iyo processes my manager yambwiye ati woragiye ndaguhebye ibyo nagufashe byose nimba nkubwira ntunyumve kuki umuntu ubwo bazagucakira ati wowe uri mu mandazi twe twambutse abantu byende harakumpaka tukwambutse mu gihugu tugufashe ibyo mu bintu by'ubu bwaho ngaho twambutse n'umuryango wa ibintu urimo nibiki suko navuye Kigali kwa gatandatu nahagurutse hano nsezera kuri mukecuru wanjye eje niyambwiye ati urajya mu Ruhengeri I Musanze ngeze Musanze rero nkuko yambwiye nshyiraho telefoni yari afite umuntu yahamagaye Kampala uwo muntu yahamagaye Kampala yamuhaye abandi bantu b'igisoro abantu b'igisoro yamuhaye ni abambutsa fraude baziranye n'abantu bahariya I Musanze bambutsa abantu icyo nakoze nge no gutanga nimero yanjye mpamagarwa n'umumotari shaka uhagaze he ndamurangira ngwino wicare kuri moto nta bindi twavuganye umumotari arantwara tugera ahantu hari ajya kunywa amavuta ishyura ibihumbi bine nishyuye inoti ya bitanu bangaruza igihumbi mba ndanamwishyura urugendo rwose rw'ibihumbi bine arangira na sinari nzi yonje angiza ahantu akikiriza umugabo umwe muremure wirabura ampa abandi bana babiri imyaka 14 n'itandatu gutyo bambaye bodaboda turiruka mu makoro bati bakurikire nta bibazo njye nabazaga nakurikiye abo bana duca mu ntoki tugera duhura na wa mugabo nanonye ngo atubwira ngo agiye kureba ngo ko ari abasirikare bahari tukagenda twicara turyama amakora nyica tugera aho duhura n'abandi bantu harimo bafite imyenda ya forode n'abafite za kanyanga bari kuzigurana nyine baravuga ngo naha ngaha ngo wahageze ngo humura kuko nari ndi guhumukira hejuru mfite ubwoba humura wowe ntacyo bavuga twambutse byarangiye ya inyohereza ejene ni hagati y'ukwezi kwa karindwi no kwa munani hagati aho ngaho ubwo rero nkigera igisoro urumva muri ayo mafaranga yahaye abapolisi yarambwiye ati njye amafaranga urabizi hari amafaranga mfite abapolisi nabahaye amafaranga n'amafaranga bashakaga nta kintu buragutwara narindi cyabira nuko imvura iragwa boyi wahansize yari yagiye imvura ihise aragaruka aba bantu bari aho mu biro bambaye sivile harimo n'abambaye bya gisirikare ibibazo bambajiye na telefone yanjye nabibahaye barambwira ngo ngira bambare icyongereza ni gikeya nta kigande nzi ni ugupfundikanya amujiribati shyaka Rwanda ni hafi mu Kinyarwanda bagaseka bavuga ati nushaka kuvuga no mu Kinyarwanda ubwo bati ntacyo turagutwara boyi yaragarutse hajyamo umusirikare umwe nanjye njyamo twicaye inyuma boyi yarantwarankiza kuri sitasiyo ya polisi ya Gisoro ubwo hari ku wa mbere ku itariki 26 mu masaha 11 12 buri kwira uwo musirikare arantwara kuri resebusiyo bankuramo ibintu byose barambwira ngo ugiye kurara aha tugucungira umutekano ejo uzahava ndara muri sitasiyo ya polisi ya Gisoro hari afungiyemo umusirikare umwe w'umunyarwanda nta zina rye yigeze ambwira harafungiyemo umunyarwanda umwe wambwiye ko yabagambarara akaba yarakoragayo nyine ngo yarakoraga mu ruganda akorera umusaza uhinga ibisheke akaza mu Rwanda mu buryo busanzwe yoshuza famiye yasubira mu Rwanda bakamufata akaba ari icyo afungiye nabo banyarwanda babiri nararanye nabo ariko harimo seri nyinshi harimo twumba twinshi saa 9 akazuba kare kurenga haje imodoka ya sivile hagaruka umwe babiri muri ba bagabo bari bambaye sivile bambajije muri ya masaa 5 ngo mufungure Rwandanize ndasohoka njya ku biro bampa ibintu byanjye ndongera ndambara tega amaboko banyambika amapingu ninjira mu ivatiri ntumbaze purake cyo bambwiye bamwe ngo tukujyanye ahantu hari umutekano aratwara ari babiri bicaye imbere bose baratwara tugenda nk'ibirometero nka 4-5 bagera ahantu baraparika ahantu ntazi hari abasirikare babiri bambaye imyenda ya gisirikare bafite n'imbunda banshyira mu yindi modoka bonavuga ko ari hano tuzita panda gare
yadubure cabine imwe irimo umuntu nabonye urukomeye urimo umuntu wari ufite inyenyeri eshatu umva yari capitaine banyicaza inyuma nta kuvuga ntaki barantwaye amatwara ashyuha barantwara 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 kuko numva ibaze kugutwara mu modoka ya panda gare saa yine z'ijoro saa tanu saa saba saa munani saa cyenda wicaye gutyo imodoka ibaze hano tugendera muri 60 abantu bagendera mu ry'itanu mu ry'inani naratitiraga nkavuga indi mana yanjye kuko wantabaye cyambaye amapingu ndi muri za ntebe amatwi arakonja agashyuha ibintu bava ngo babatwara ngo umuyaga warankubise amatwi arashyuha arakonja umusirikare ndi hejuru n'imbunda gutya abandi babiri bicaye imbere nyuma nari mfite babiri n'imbere yicaye babiri baranjyana banyinjiza ahantu ntumbaze ngo narasomye ngo niki saa 10 saa 12 nibwo nahamagawe banjyana muri lift nzamuka hejuru mpura n'umusirikare w'umukapiteni witwa John Habyarimana ubwo ni kuwa gatanu sinzi itariki muramfasha kwibuka nageze kuwa gatatu ari kuri 25 kuwa kane 26 kuwa gatanu 27 saa cyenda saa 11 nibwo banjyanyemo hejuru noneho umugabo niwe muntu wenyine uvuga ikinyarwanda nyacyoroje intare nk'icyahano wamvugishije waho narinze mvayo ari wenyine tuvuganye yambajije icyanzanye n'uburyo naje byose ntangira story yanjye nk'uko nayitangiye hano ndayimubwira burira banzaniramo n'ibiryo arambwira ati subira muri sere yawe ujye kuryama buracya mu gitondo saa 3 saa 4 nsubirayo ndongera nkomeza story yanjye nk'uko nayivuze hano ubwo nibwo hari igihe banjyanye ahantu mu nama bagiye kumbaza ibibazo haje n'abazungu bashaka kumvugisha ariko ibyumva ibyo bambazaga byose nimba narabaye umunyepolitike ibyo nabibazwaga na Habyarimana ibyo bambaje nkabimubwira nawe akongera agasubiza nkavuga oya mbese story yanjye ukunyivuga nkongera nkayisubiramo nibwo narebye ku meza mbona handitse CMI nahavuye ku itariki 28 nimba atari 29 hagati aho z'ukwa 10 kuva mu kwa 8 nta wundi muntu nigeze mvugana nawe uretse Muhayimana Eugene n'uwitwa Kapiteni Habyarimana n'abo bazungu banjyanye mu meeting nyine tujya tukuvugana nta bandi bantu navuganye nabo mpavuye ariko aha nanitsimbutse uwo mugoroba ku itariki 28 ndumva hari kuwa kane nimba hari kuwa kane Eugene yinjiriye wa mukapiteni ku mafaranga eje n'ubundi icyo yakoze kugira ngo ubundi mbone kunyobowe neza cyangwa se menye ko ibintu byakomeye muri kwakunzanira telefone nkavugana na Eugene numva hari hashize igihe wa mukapiteni yasigaye zera si ntago navuga ko ari ukunyizera ariko yanzaga agatsigira telefone akama telefone agahita afunga dushe akagenda agafunga n'ibiro urumva n'imiryango ibiri akagenda urumva kugira ngo uzagaruke ujye kongera gufungura umuryango ugere no kuwanjye nabaga nakumva icyo nakoraga nakiraga rundi speaker nanjye nkaba ndi gusoma nkaba ndi gukoresha telefone ndi gusoma ibyo yabaga yandikiranaga na Eugene n'ibyo bavuganaga mu gihe atarajya mu rufunguzo aho niho natangiye kubona ko uwo mukapiteni uri Habyarimana bari baramwoherereje ifoto y'indangamuntu y'umugore wanjye yuko ari spy ari maneko y'u Rwanda unagirayo bazamfunge bamutucaringe mwongere bamwohereze bamugarure mbonamo imipangu yuko bagomba kwambutsa abana banjye bakabafatira bakanampa amategeko nyine kuyongendere kuri gahunda zabo kugira ngo mbone abana banjye nuko bakoresheje mukuru wanjye ariko akaza kwambutsa abana ibyo byose nagiye nambibona muri chat yagiranaga na Eugene ariko icyabaye gikomeye cyane hari harimo n'ukuntu n'uwo banakundanye harimo n'uko banakundanye yamwemere n'ukundo nuko mu kwa 12 sinzimaraje kubafatira ikiruhuko yamubwiye ngo bafite iminsi 30 buri mwaka
matariki 10 uko 12 ati nzaza tuzamarana iminsi yose kugeza mu wundi mwaka sinzi nimba yaraje ko ibyo byose nagiye mbibona ubwo rero muri uko kubona izo chat bagiranaga nibwo nabonye ko Eugene akundana n'uwo mu kapiteni Habyarimana wambazaga ari nayo wanzaniraga telefone bona ni ikibazo ariko no mu byo Eugene yagiye ambwira bibi ku mugore wanje nkabona bitandukanye nibyo wa mu kapiteni afite nibyo Eugene mu n'imigambi bari kujya nuko nahabaye ndatuza kambira ko bandindira umutekano nta kintu nzaba nta muntu uzanyica icyo ngomba gukora ari gutuza navuye ku itariki 28 hagati y'itariki 28 n'9 z'ukwa 10 ubwo navuyeyo banjyana OPM sinzi ngo ni OPM ni ku biro bya Premier Ministre batanga ibyangombwa by'impunzi barahanjyana Eugene icyo yambwiye Eugene niwe wari unyoboye siniyemere Eugene niwe wari unyoboye nge nyigira yambwiye icyo ngomba gukora yambwiye ko yahunze muri 94 ambwira ko yageze muri Kenya agashwana n'umugabo akamuta muri Kenya akajya muri Zimbabwe akava muri Zimbabwe akoresheje passport y'impimbano akajya mu Bwongereza yagera mu Bwongereza ku kibuga cy'indege ibyangombwa afite akabijugunya akicira akavuga ati ni impunzi yo mu Rwanda hari genocide bakamufata bakamuha ubuhungiro ati rero njyewe inzira urimo ngenda kuyobora nzakugeza ku buzima bwiza icyo yambwiraga nicyo nakoraga iyo niyo story y'ubuhamya bwe yampaye bw'ukuntu ageze Burayi noneho muri kwa kumbwira iyo story yambwiraga ibyo ngomba kuvuga ni nawe wabwiye uwo kapiteni Habyarimana ibyo agomba kwandika nibyo agomba kunsabira nge ntacyo narinzi narinda aho mvuga nyine narahunze ko bamwe ngo barinda kunyica se nkahunga nose nge nanuze umuntu nera kunyica ngiye kuva nava hano mu Rwanda nta muntu ugeze za hano kunkomangira wambaye imyenda ya leta ngambwire ngo mbara amapingo icyo nabwiwe ko baje hano abashinzwe umutekano kumbika gusa ndahunga nicyo nabwiwe ubwo rero uko kunkura muri CMI bakanjyana OPM nibyo byo gushaka iby'impunzi ni Eugene wi planningaga n'uwo mugabo kapiteni nge ntabyo narinze ariko icyo dushakira ni ikintu cyiza nibwo bampaye igipapuro cy'impunzi nge na buri hantu hose nkiva muri CMI banjyanye mu modoka abantu babiri harimo bafite imbunda ntoya banyinjizayo aho ku biro bya Premier Ministry hitwa OPM banyinjizayo bangejeje kuri OPM banyeretse uwitwa John ni wamenya Major barambwira ngo uyu nguyu ni ugomba kumenya ibibazo byawe niba uzajya ubwira icyo ukeneye yitwa Major John ni wamenya muri uko kuva rero mengo ngarutse OPM bakambwira ngo burije naramutegereje ngo ave mu nama yarari mu nama araza kuhinjira ntibiba byoroshye ntacyongereza zi ntago mvuze ikinzanye ntago mvuze umuntu randevu no kuvuga ngo Major John wati uzi sura ye nkavuga ngo ya bati bicaye hari ni ibintu birebire kandi ari ahantu nari nasohotse byabaye birebire burinda bungiraho saa 12 avuye mu nama Rwanda is boss Rwanda is his boss icara hari ndahicara avuga ikinyarwanda gike ya umunyarwanda arabaramuba nyarwanda wahawe agaciro n'inzego z'umutekano za hariya abari boss ntabwo ndi kuvuga umunyarwanda ubayo wese aho kantu ni ukumve umunyarwanda nge umupolisi nerekaga ibyangombwa ibimfite Rwanda is boss when is boss you boss hano nageraga rendezvous abakira abanyarwanda n'abakongomani igiye baguha appointment ngo uzagaruke narageraga nakibereka bati icara hari abaravu bakabasubizanye umunyarwanda wahawe intebe hariye wabari boss nta umukoraho uwo mugoroba ku itariki 28 ndumva hari kuwa kane nimba hari kuwa kane
28 z'ukwa 10 nibwo nategereje John avuye mu nama John ni wamanya araza arambira ngo bwije nta kintu bagukorera aransora arambira ngo ninde wagufashaga mubwira amazina ye muhana nimero ye kuko nari nyifite bari bayimpaye aramuhamagara Habyarimana ubwo John Habyarimana yitabye telefone aramubwira ngo muhe moto imujyane ku restaurant ndamusangayo restaurant sinari nzi yariyo John ni wamanya yanshyize kuri moto banjyana kuri restaurant ntegereza kuri restaurant mvuye kuri restaurant nahakuwe na John Habyarimana kuri moto anjyana muri roji ndaramo mu gitondo ku itariki 29 ariko wa gatanu nibwo nasubiye OPM nibwo bampaye iki cyangombwa uri kubona nimba hari ku itariki 29 nibwo nasubiyeyo ari mu gitondo nibwo bakima ariko bari bansohoye ku itariki 28 tubiyeyo bamfata ibikumwe baranamfotora iyi foto n'imashini yayimfotoye bampa iki cyangombwa izi nimero nanditseho ni za nimero ni ya simukadi nari naguriwe igisoro nayiguriwe n'aba bandi bari banyambukije niyo simukadi nari mfite niyo nyifite hano bati andikaho nimero bagifotore niba gukenera bazaguhamagara ubwo rero muri kwa kuvugira kuri telefone nkiri muri CMI ubwo nsubiye inyuma gato hari igice cy'ukweje ni yakoresheje mukuru wanjye aza gufata abana ibyumba abazana mu Bugande noneho ndi muri kapiteni Habyarimana ankuye muri OPM aho kugira ngo njyane abana bari yanjyanye muri roji ndamubaza kunjyanye muri roji aramwe ngo abana ntago bari Kampala bari mu wundi mujyi wa kure ngo abantu zawe babone ngeze muri roji urumva nibwo nafashe telefone nimaze iyo misi yose ntarabona telefone nari nabuze interineti nasomye nanditsemo shyaka muri YouTube mbona ibyamvuzweho byose mbona amabara yose mbona umugore yarafunzwe ndasara ntangira guhamagara ejeni ubwo urumva natangiye kumuhamagara muhata ibibazo by'ibyo yambwiye mbeshya kuko ibyo nasanze kuri YouTube uko nasanze umugore yanjye wafunzwe uko nasanzwe afitwe uko nasanzwe abana bacitse uko nasanzwe ntaho byari bihuriye ibyo yambwiye tutangira gushwana kuri telefone ageze aho icya nyuma yambwiye ngo iyo roji urayibamo we yumvikanaga na John Habyarimana ibyo bumvikanye John Habyarimana ntabimbwire neza bumvikanye ko ku mazina y'umuntu twashakanye nubwo bitari kugaragara neza ngomba kwandikishaho wa wundi ngabire retitsiye umwe wambukije abana ko ari we mugore wanjye kugira ngo azitwe umugore wanjye ari we tujyane i Burayi noneho kuri iki gipapuro ngewe ngeze mengo baramaje bafite umugore yego yitwa nde Dushimira Imana Antoinette bakibonye aba ngaba babona hariho Dushimira Imana kandi hakagiyeho Ingabire Letitia ndi muri iyo roji Eugene yarambwiye ngo nibwo yambwije uko nibwo namenye noneho ukuntu bimeze neza yarambwiye ngo ugomba kugumaho ukabaho ngaho ukajya ujya kuzuza dosiye OPM ugakora ibyo tukubwiye ukuzuzaho Ngabire nk'umugore wawe ko ari nawe uri kurera abana ari nawe wazanye abana ugomba kumuzaho nk'umugore wawe kuko umugore wawe yarakugambaniye arana bana beshye ko afunze kandi ntabwo afunze warangiza ukandikisha nka mukuru wawe Eric yo kuba ari muvukana muje n'ababyeyi bizoroha asigaye muze hano i Burayi ayo niyo mategeko nahawe ukavuga n'ibindi tuzakubwira rero ubwo muri uko gushwana kwa Eugene mbona ko nta neza ye mbona none ibyo atangiye kunjyanamo nibwo none nagaruye ubwonko ndavuga ariko ubundi ndi mu biki nibwo hari nibutse ko ntari mu gihugu cyanjye mbona amategeko ntangiye guhabwa mbona ukuntu narindi kubura abana banjye nibwo nakangutse ndavuga ibintu birakomeye ariko icyambabaje kirutaho na n'ubu kikimbabaza ni ukuntu mukuru wanjye we yahindukiye ewani nta nubwo yigeze ashaka kunyumva ariko icyo gihe ku itariki 31 nimba iya mbere z'ukwa 11 nafashe igihe cyo kwitekerezaho cyane no gutekereza ku bana banjye no gutekereza ku muryango ku icyo gihe nabonye ko ibintu ndimo
ibyo ndi gukoreshwa ibyo nateguriwe ibyo narindimo birenze ibyo ntekereza ubwo usibye muhaye imaneje nirumva n'abandi bose bagiye bamvugisha harimo yena nuwa bagamvugisha amfiti ineza nahise mukarasa muri iyo muri iyo role yabo icyo gihe kuva ku itariki ya mbere 30 eshanu z'ukwa 11 nari ndi gutekereza ngiye ukuntu nasubiza ibintu byanjye ku murongo